twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha. Nkuko bisanzwe amazina nirabivivaguye David, ndi kumwe na mugenzi wanjye nitwa Nzamurambaho Tonesi, ndi umuvuga butumwa. Imana ibahe umugisha. Rero ni wa mwanya wo kumva ijambo ry'Imana, wa mwanya mukunda cyane mukurikirana muri benshi. Uyu mwanya tugiye kubasomera ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya ibice 40:4. Hari amagambo avuze ngo noneho rero uyu munsi ndakubohora ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Nushaka ko tujyana i Babuloni uze tugende, nzakugirira neza. Ariko nudashaka ko tujyanayo urorere, dore igihugu cyose kiri imbere yawe, aho ubona hakubonereye abari hujya. Amen. Murakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha ko Imana itwemereye kuba tubonye umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana. Ya ni amagambo akomeye, ya ni amagambo afite uburemere bukomeye cyane. Ni igihe Imana yari yasezeranije Yeremiya gutura imisipa, iramubwira ngo ariko nubwo mumaze igihe mu bwigunge bukomeye, wowe n'umuryango wawe n'ubwoko bwawe, nubwo mumaze igihe muboshwe mufite ingoyi ibamazeho igihe, iki ni igihe cyo kugira ngo mubohorwe nanjye. Imana ibasezeranya ko igomba kubohora. Ivugana na Yeremiya amagambo akomeye, iramubwira ngo uyu munsi wa none, uyu munsi atari ejo, atari nejo hashize, yamubwira ngo uyu munsi wa none, bisobanuye ko ayo masaha yamubwiyemo ntabwo ari cyo gihe yagombaga kumutabaramo. Nta nubwo yari azi iminota Imana igomba kuzaho, nta nubwo yari azi isaha. Icyo yari azi cyo nuko yagombaga kumutabara uwo munsi, kubera ko yari imaze kubimubwira, kuko yari imaze kuvugana nawe. Ndagira ngo mbatangarize ko nubwo mumaze igihe muboshwe, nubwo mumaze igihe ahantu hatagaragarira amaso y'abantu, nubwo mumaze igihe mwarahezwe, nubwo mumaze igihe imiryango itabaza, nubwo mumaze igihe hari ahantu musa nkaho mutagaragara muri karitsiye, nubwo mumaze igihe mutari ku rutonde rw'abakeneye kurengerwa, ubwo abantu bari bazi yuko mwatawe n'Imana. Ndagira ngo matangarize ko Imana ivuze ko igiye kubohora abantu bayinambye. Umva, hari ijambo riri muri Yesaya mise nibuka ukiganira ayo magambo. Yesaya 31 ni Yesu ubwe wenyine wayivuye. Wenyine aravuga ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri nje, yantumye kubohora imbohe no kubwiriza ubutumwa. Nupanga abantu icyo gihe yaje bari banaboshye. Iri jambo rirakomeye. Ndagira ngo mbatangarize kuri iri jambo bavuze, avuze ngo Uwiteka wenyine watangaje ngo ari gutangariza imbohe zose. Niba uboshwe, niba uri ahantu utagaragara, niba uri ahantu ufunzwe, niba uri ahantu wishwe n'inzara, niba uri ahantu utazwi, niba uri ahantu usa nkaho wasigajwe inyuma n'imiryango, Imana iragutangarije muri Yesaya 31 irakubwira ngo Uwiteka wenyine niwe ubwiye imbohe ko zigize gute, ko ziboho. Ukibivuga hari akantu nibutse. Wari uzi ko umuntu abohwa afite na etaje, umuntu akaba aboshye afite amazu meza, umuntu akaba aboshye afite amamodoka, ariko akaba aboshye. Ndabizi kuko urabivuze, ndabyibuka. Mperutse kujya gusengera umuntu, aza kumbwira ikibazo, arambwira ati ubu ngubu nta munezero, ndumva umutima wanjye uboshye. Bishatse kuvuga iki? Nuvuga ngo Imana irashaka kubohora imitima y'abantu, ariko se bakwemera? Emera uyu munsi Imana ikubohora. Wowe udukurikiye ni wowe ubwirwa, wowe udukurikiye ni wowe wumva aya makuru. Emerera Uwiteka. Jambo ryakutubwiye ngo uyu munsi ndakubohora, ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Haleluya. Nushaka ko tujyana i Babuloni, nubishaka alazo de sabo vevance, wowe nubyishakira. Nushaka ko tujyana i Babuloni, nushaka kubohoka, uze tugende, nzakugirira neza. Ngwino. Ijambo ryatubwiye ngo ntabwo ari agahato, amen, nta nubwo bisaba kugukuruza imbaraga. Ndafashe. Ahubwo niba udashaka ko tujyana i Babuloni, ubyihore. urorere. Ariko niba ubishaka, dore igisubizo cy'ikibazo wibaza. Umva, ariko niba ubishaka, elezo neta pefo neta bovevance, urabwira igisubizo cy'ikibazo wibaza kiri imbere yawe. Amen. Emerera Uwiteka. Wowe udukurikiye, wowe udukurikiranye, Pawulo na Sila batsindishirijwe nuko bazengurutse inshuro nyinshi cyane, baririmba, basenga, bavuga, bamamaza Uwiteka. Uvuze Pawulo ndibuka. Pawulo bamufunze.
barasenga kubera gushaka Imana. Inshuti zanjye reka mbabwire ikintu cyiza, nubishaka kubohoka wabohoka. Wari ubizi ngo barasenze amasengesho yabo mwinkingi z'inzu bari babohewemo ziranyeganyega. Inzu y'imbohe yari iboheshejwe iminyururu irafunguka. Imaze gufunguka ngo n'abarinzi batangazwa n'ibyabaye. Nawe hari abantu barara bakurari, hari abantu bari kurara bakugendaho, hari abantu bakugizaho imigambi mibi, hari abantu bagukurikiranye, hari abantu batifuza ko wabaho, hari abantu bagambiriye kuzapfa nabi, hari abantu bavuze ko uzapfa ntacyo wimariye. Ariko iyo migambi y'abana b'abantu Imana yitesheje agaciro, yagutangariza ngo amasengesho ugiye gusenga uyu mwanya, buryo ugiye kwemerera Yesu, buryo ugiye gukurikira Umwami Imana, reka uyu mwanya umwemerere akubohore, mwemerere la zone emerera Yesu aho uri hose. Ca bugufi tugufashe gusenga, Imana ikubohore, maze igihe ubaye mu basambanyi, maze igihe ubaye mu bujura, byabya kuba yakarande yemwe edosato bene fore dragre bovance, gutabagwe kwaratinze kubera ko bigizemo uruhari edo predo nefovance. Emerera abantu ezoteke pefosisi ko uhamye ko wamenye Imana ikuzamure, Imana ikugire neza, Imana yemere kugira ngo mujyane. Ntabwo uzicwa n'inzara, ntabwo uzamara ubusa. Uyu mwanya Imana ntabwo izagutererana. Ntabwo umugisha n'Imana rero wemeye kudukurikirana, wemeye kuduha umwanya ezoteke benese bovanse. Mugara w'Imana bafasha gusenga Imana, kugira ngo Imana ibohore iyo mitima yanyu mu izina rya Yesu. Amen. Turagushimiye kuko ushobora byose, turagushimiye kuko uri igitanga, turagushimiye ko kubohora ari wowe biturukaho. Izina ryawe ni rihabwe. Urakoze kuko hari abantu bohoye, urakoze kuko hari abatureba ubohoye, mu izina rya Yesu. Amen.